Nguhaye ikaze cyane kuri channel, nizere yuko umeze neza cyane kandi urikugira ibihe byiza aho uherereye hose. Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abasore babwira ibintu bishobora kubafasha gutuma umukobwa muri gukundana nawe mu by'ukuri agukunda cyane cyane birushijeho umubano wanyu. Hari ibintu rero ugomba gukora kugira ngo ibyo bintu mu by'ukuri bigerweho. Ikintu cya mbere rero cyatuma umukobwa agukunda mu by'ukuri ntiyifuze kuva muri uwo mubano n'umunsi n'umwe, niyo umukobwa mushyigikiye mu bintu uzi neza yuko akunda. Iyo ushyigikiye umukobwa mu bintu akunda, ni ikintu kimwe navuga yuko gituma aramba muri uwo mubano wanyu, kuko iyo umushyigikiye nta kabuza aba yumva yuko ejo cyangwa ejo bundi inzozi yari afite ari mutoya cyangwa se arangije ishuri cyangwa se inzozi afite mu bihe bizaza, iyo abonye umushyigikiye agira icyo cyizere, akagira izo mbaraga, akagira uwo mwete, akavuga ati nta kabuza ibi bintu nzabigeraho kubera yuko mfite umuntu by'ukuri unteye inkunga mu bitugu. Ikindi kintu wakora hano, iyo ukundana n'umukobwa ukamuha ikintu cyitwa agaciro. Iyo umukobwa abonye yuko ahawe agaciro mu mubano, ni ikintu navuga yuko kimukomeza cyane ndetse kikanatuma yifuza kuguma muri uwo mubano, kuko ntawakwifuza gutukwa, ntawakwifuza kugirwa amagambo adafite akamaro, ntawakwifuza gukubitwa. Iyo uhaye umukobwa agaciro nk'ako ngako, ukamwereka ko ari umwari, ari umuzirankoni, ari umuzira amagambo mabi, ari uzirwa ku gucibwa inyuma, ibyo ni ibintu bimwereka yuko mu by'ukuri akabuza ni wowe musore ushobora kuba wararemewe kugira ngo ubane nawe. So icyo ni ikintu cya kabiri ugomba gukora, ukumuha agaciro gakomeye cyane muri uwo mubano wanyu, ukamufata nk'igi, ukamufata nk'ikintu kidasanzwe, ukamutandukanya n'abandi muri makeya, ukamwereka ko ari uwa special cyane kurusha abandi bose ushobora kuba waramenye cyangwa se umuntu bari guhitahita. So iyo ubimweretse muri uwo mubano wanyu, nta kabuza akugumaho kubera yuko abona yuko umwitaho bidasanzwe, umushyigikira bidasanzwe. So umuhereza care irushije ibindi byose navuga kuri iyi si. So gerageza uri umukobwa wawe respect muri byose cyangwa se umuha agaciro, nta kabuza azakwirukankaho umunsi n'amanywa na nijoro kugira ngo umubane nawe. Ikindi kintu rero hano wakongera ugakora gikomeye cyane, iyo uri kumwe n'umukobwa ni byiza ko utangira gukora ibintu hamwe. Ndavuga ibintu hamwe gute? Niba uri umusore ukaba ukunda kujya muri gym, ni byiza ko ugira umusheri wawe uza kuri gym hamwe nanjye. Ese dushobora kujya koga hamwe kuri pisine? Urabona yuko ibintu byose urashaka kugira ngo abibemo nawe. So ndashaka se kujya gusura babyara banjye, ese wanyemerera kugira ngo tujyane? Ndashaka se gukora ikintu mu rugo, ese waza ukamfasha tukagikora hamwe? So ukabona yuko uriho uramwereka yuko umushaka mu buzima bwawe, ariko utari wanabimwemo, utabimweruriye muri makeya, ariko ikaba ari nka kuru cyangwa se ikaba ari nk'akamenyetso gatoya ushaka kugira ngo abibone yuko mu by'ukuri umukeneye mu buzima bwawe. So iyo mukoze ibintu hamwe rero, ni ibintu mu by'ukuri bituma umukobwa arushaho kugukunda umunsi ku wundi, akifuza kugira ngo umubane nawe. Nta kintu gishimisha abakobwa aho bava bakagira iyo abasore bateze amatwi bakabumva iyo bari kubabyira ikintu. Hari igihe usanga uganiriza umuntu umukunzi wawe mu by'ukuri ntaha agaciro ibyo umubwira, ushobora kumubwira akantu gatoya cyane kuri we ntabiha agaciro, ariko wowe mukobwa wabivuze ukabona yuko ni ibintu bikuremereye kandi wifuza yuko bikemurwa cyangwa se bikorwa. So wowe musore rero, iyo umukobwa ari kukuganiriza mu by'ukuri, ikintu ugomba gukora ni ukwicara hasi, umutega ugutwi ukumva ibintu akubwira, ukabiha agaciro,
abakobwa hari igihe mu by'ukuri basaba ibintu byinshi, ariko iyo umuteze amatwi ukabona uti niba yanagusabye ati ndashaka ikintu runaka nta buri capable yo kukigeraho, gerageza ukimusubize aho kugira ngo ucire ibiti mu matwi, use nkaho utumvishije ikintu yakubwiye, use nkaho utagihaye agaciro. So mu bintu binezeza abakobwa bishoboka byose niyo bakubwiye ikintu bakabona urabumvishije, bakabona yuko uhaye importance ibintu bakubwiye. So ibyo rero iyo ubikoreye umukobwa nta kabuza ni ikintu nabonye kenshi gituma baguma iruhande rwanyu bavuga bati uyuwe niba nyumvira, uyuwe niba mubwira kumva utubazo twanjye, adashaka kugira ngo tubiganireho kugira tubone ibisubizo. Ni ukuvuga yuko mu by'ukuri arankunda by'ukuri ntabwo ambeshye, kuko iyo ukundana n'umuntu gutega amatwi akenshi ni ikimenyetso kibi cyane. Ni ukuvuga yuko communication yanyu iri hasi cyane, ejo cyangwa ejo bundi niyo mwabana usanga yuko utabihaye importance ibintu ibyo ari byo byose yakubwira. Niyo yakubwira ati rent tugomba kwishyura uyu munsi, ntabwo abiha umwanya arikomereza nyine, kubera yuko ntabwo yigeze akumva muri cya gihe mukiri muri za fiancé cyangwa se muri mukiri abakope kopine. So ni byiza rero gutega ugutwi umukobwa mukundana ukumva ibyo akubwira, kugira ngo agumye akugirire icyizere, agumye akumenye umunsi ku wundi. Wowe musore urabizi neza yuko abakobwa mu bintu bibanezeza kuri iyi si ni communication hagati yanyu. Ese ihagaze gute? Ese ufata iminota ingahe ku munsi kugira ngo ube in touch n'uwo mukobwa wawe, umuganirize, umenye uko yiriwe, yariye iki, akazi kagenze gute? Umukobwa uwo ari we wese niba ushaka kugira ngo mwegukane mu by'ukuri, make sure communication yawe ibe imeze neza, kandi making sure yuko communication yawe ifite reciproc. Ni ukuvuga yuko niba atagusubiza mu by'ukuri umwandikira umunsi ku wundi, ukabona umaze ibyumweru bibiri bitatu ntagusubiza, aho wowe wenyine uhita wifatira umwanzuro. Rero hari abakobwa uzi neza yuko baba bakeneye yuko ubitaho, ubabwire uko ubabaza uko biriwe, ubabaza uti wari iki, ubabaza uti you know akazi kagenze gute. Hari abakobwa benshi bakeneye kera izo ngizo. Rero iyo uzitanze ni ikintu navuga yuko umukobwa iyo agufashe ashobora kukurekura, kubera yuko uba usa nkaho uri kuhira rwa rurabo navuze kugira ngo rukomere, ni rwa rukundo muri makeya twagereranya n'ururabo. So ikintu cyo kumuganiriza iminota 10 ku munsi, text message cyangwa se kumuhamagara cyangwa se kumwandikira you know ibarwa cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo, ni ibintu bibanezeza cyane bituma umunsi ku wundi bakugumaho, kubera yuko babona yuko ubashyigikiye cyangwa se ubitayeho bidasanzwe. So icyo ni ikintu cyiza cyo kwitaho cyane niba uri gukundana n'umukobwa wawe. Ikintu cya gatandatu, iyo umukobwa akikubonyeho hano, ndavuga yuko ijana ku ijana arakugundira ntaho ajya, kubera yuko abona yuko uri umunyakuri. Iyo uri umusore rero amagambo uvuga akenshi uyashyira mu bikorwa. Iyo umukobwa abonye icyo kintu kuri wowe nta kabuza akugumaho, kubera yuko ntawanga kumva ukuri. Iyo umubwiye uti turajya aha hantu izi saha n'izi saha, make sure yuko ubaraguba uri aho hantu izo saha n'izo saha. Niba umubwiye uti nzakugurira iki ngiki, make sure icyo kintu ugikore. Niba umubwiye uti tuzajya aha n'aha, make sure icyo kintu ugikore. So umukobwa rero iyo wahuje amagambo yawe n'ibikorwa byawe bikagendera ahantu hamwe, ni ikintu kibanyura kurusha ibindi byose, kuko babona yuko uri umuntu wo kwizerwa, kandi ejo n'ejo bundi niyo wamwegukana ukamushyira mu mago, nta kabuza ibyo wakoze ukiri umusore nuba n'umugabo nicyo kizakuranga. So ni byiza rero yuko amagambo yanyu ndetse n'ibikorwa bigomba guhura buri munsi mu gihe muri kumuraganiriza abakobwa, kuko nibyo bibashimisha cyane. Ikintu cya nyuma rero ngiye kurangirizaho, buri mukobwa wese aho ava akagera
yifuza kumva yuko ari mwiza. Wowe musore rero ni byiza yuko ukora ubwira umukobwa wawe ko ari mwiza, n'ubundi niba mwarakuye ku nshuro ya mbere iyo boteye uko yari ameze ni ikintu cya mbere wamubonyeho, ni nayo mpamvu wateye intambwe ukamwegera ukamubwira yuko umukunze kubera iki n'iki, kubera karakteri izi n'izi. Ni byiza rero yuko ibyo bintu ukora ubimubwira buri munsi muri uwo mubano wanyu. Hari igihe ubana n'umuntu ugasanga mubanye nawe amezi runaka, imyaka runaka, ukabona ibintu byanyu biri kugenda bicumbagira umunsi ku wundi, kubera yuko musa nk'aho muhararukanywe, nk'aho nta ukita ku wundi, mwaramenyanye bihagije, you know, ukabona yuko cya kintu cyabahuje muri make ukabona gisa nk'aho kiri kugabanuka. Ni byiza rero guhora umubwira uti uri mwiza cyane, nkunda impumuro yawe, nkunda uburyo wambaye ukaberwa. Ashobora kuba yambaye imyenda kuri we akiyumvamo ko ari comfortable kuyambara, ariko wowe ugatangira kumuca intege umubwira uti ibyo bintu wambaye ndabona kabisa biri bizare, ntabwo bikunze, bivanemo, you know. Ni byiza kumubwira yuko ko yabateye uko ariko kose imyambaro yaba yambaye iyo ariyo yose, ntabwo muze ya myambaro iteye isoni kuba wambaye hejuru ubusa cyangwa se hasi ubusa, ntabwo ari byo ndi kuvuga. Ariko hari igihe umuntu abona umwambaro akawishimira, wowe rero niba umwambaro umwegereye cyane ukabona utangiye kumuca intege, ukabona utangiye kumudekoraja, you know, kuri we agatangira kugenda ata ikintu cya confidence muri we, kandi ari wowe wakagombye kumushyiramo iyo confidence. Ni byiza rero kumubwira uti uri mwiza cyane, nkunda uburyo usa, nkunda uburyo wahindutse, yarabyaye se cyangwa se bimeze gutya na gutya. Ntumuce intege, ahubwo umushyigikire, umubwire ko wamubonye imbere na n'ubundi ko ari nta kintu cyahindutse. Ntimuterane amagambo mu buryo bwo gucana intege kubera yuko umubiri wahindutse, cyangwa se kubera yuko, you know, hari igihe ibihe bigenda bihinduka. So ni byiza rero kumushyigikira, ukamubwira ko yambaye neza, ukamubwira ko ari mwiza every day, ukamubwira ko aberwa, you know, utuntu nk'utwo ngutwo. So ni ibyo ngibyo rero nagira ngo mbabwire uyu munsi, nimukurikiza ibi bintu mbagejejeho uyu munsi, nizere ko aho bishobora gufasha mu mubano wanyu, kuko nta kindi mbereho kuri iyi channel ni ukugira ngo nkuze urukundo, ndetse niba ufite n'ibikomere nabyo turebe yuko twabikiza mu zindi nzira, kugira ngo umubano wanyu ukomere ejo cyangwa ejo bundi uzabahire, muzagire urugo. Niba hari ikintu cyica attraction y'abantu bakundana muri iyi minsi, niba ibintu bitandatu nshaka kugira ngo mbagezeho. Niba rero uri hano uri kureba iyi video, mu by'ukuri sinshaka kugira ngo wumve yuko hari ikintu kibi nshaka kugira ngo wumve, ahubwo ndashaka kugira ngo urebe niba koko ibi bintu bitandatu bishobora kuba biri mu buzima bwawe, ubihindure kugira ngo bigufashe ubane n'umukunzi wawe neza, cyangwa se n'undi ushaka kuza mu buzima bwawe ahazaza. Ikintu cya mbere rero hano ni ikihe? Iyo umukunzi wawe akikubonyeho, niba uzi neza yuko uburyo wigaragariza uwo muntu tandukanye nuko wowe wiyizi ijana ku ijana. Hari abantu bambara uruhu rw'intama bakigaragaza uko batari. Urugero hano natanga, niba uzi ko uri janti, uri sweet cyane iyo uganiriza abantu, cyangwa se niba uzi yuko mu by'ukuri sosiyete ikuzi nk'aho uri umuntu, you know, marayika w'Imana, noneho waza guhura n'uwo mukunzi wawe nawe ashobora kuba yarakuzi nk'aho uri marayika nk'uko wigaragaza hanze, noneho yaza kukubona agasanga ni ibintu biri totalement different, agasanga uri umuntu utandukanye n'ukuntu wigaragaza. Icyo rero iyo akikubonyeho mu by'ukuri ava muri uwo mubano, kuko avuga ati uyu muntu nta cyizere na kimwe nshobora kumubonera niba yigaragaza uku kuntu hanze, ariko twaba turi kumwe nawe nkabona yuko ni intare, ni umuntu utandukanye tutarema n'ukuntu nari muzi. Icyo rero niba ugifite muri wowe, ukaba uzi ko iyo kamera uyifite, ya icyo ni ikintu cya mbere gituma umubano wawe utaramba na gatoya. Ikintu cya kabiri ni ikihe? Iyo uri umuntu uzi neza yuko utifitiye icyizere, ugatekereza yuko
kuba utari kumwe n'uriya muntu ubuzima bwawe bushobora kurangira. Iyo rero umukunzi wawe abona yuko utifitiye ikizere muri wowe mu by'ukuri ahita ava muri uwo mubano vuba na bwangu. Niba uri wa muntu wumva yuko ibintu byose karame nta no ikuvamo n'umunsi n'umwe, ibintu byose ni yes yes yes, ikintu cyose akubwiye, niba mwarabonye ya filime ya Prince ya New York, sinzi niba muyizi, aho umusore abwira abakobwa inyigihumbi hariya, abakobwa wese iyo bamugejeje iruhande rwe ibyo umusore amubwiye arabyemera ako kanya kemera. Iyo rero umusore cyangwa umukobwa akubonyemo icyo kintu yuko nta cyizere wifitiye muri wowe, ahubwo uri kwemera ibyo ugomba gukora byose kugira ngo unezeze uwo muntu, ariko muri wowe udafitemo cya kintu cya confidence ihagaze yuko you know ndihagije, nubwo waba uri cyo waba icyo uri cyo kano kanya muri societe cyangwa ubwiza bwawe cyangwa aho ukomoka icyo uri cyo cyose, iyo abonye yuko utihagazeho muri ibyo bintu ngo umwerekeye yuko wihagije ubwawe, akabona yuko muri make nta cyizere ya acaho vuba yihuta kabisa akavuga ati you know what, uyu n'ubundi niyo mugeza mu rugo iwanjye nigiye nzavuga ijambo ibintu byose bikijyana. So bahashaka kugira ngo bumve yuko muri wowe niba wavuga uti no ya no kuko hari ikintu wabonye kitagenda neza, iyo no ikaba no, cyangwa wavuze yes iyo yes nayo ikaba yes. So iyo rero yakubonyemo icyo kintu ya ahita agenda hakirikane. Ikintu cya gatatu hano nakongeramo ni ikihe, iyo waje wihuta cyane muri urwo rukundo muri makeya ukaza wegzija ibintu directement utabanje kumenya uwo muntu by'ukuri, uwo muntu muri kumwe niba hari ikintu kimuhumurira cyane ni kubona yuko uri desespere cyane muri urwo rukundo. Ibyo rero nabyo uwo muntu muri kumwe akabifatiramo avantage cyane kuri wowe. So akagutwara nkaho ari wowe uri kugukontrola muri buri kintu cyose, kubera yuko abona yuko wazanye umuvuduko udasanzwe mu rukundo, ariko we abigendesha buhoro, akwigaho, yiga behavior zawe zose, amenya uburyo urakara, amenya uburyo wishima, buri kintu cyose arakiga akagishyira you know mu biganza bye, bikaba nka remote ino akagukontrola uko yishakiye. So iyo rero babonye yuko wabajeho mu by'ukuri wihuse utabanje gufata umwanya wo kugira ngo bijye, ariko ukaza ufite target uhita uvuga ku kanya, aho tumaranye amezi abiri cyangwa atatu, dore tugiye guhita dukora ibi ngibi, dore n'ibi nshaka kugira ngo ubeho, ndashaka kugira ngo uhite uhindura iyo myambaro yawe, ndashaka kugira ngo uhite uva ku nzoga, ndashaka kugira ngo uhite ucika kujya hariya hantu, sinshaka bariya abantu ko mugendana, you know, ukaza uhita ushyiraho amahame ushaka kugira ngo uwo muntu agenderemo ako kanya. Iyo rero uwo muntu yakubonye aritonda, ubundi agakora ikintu cyo gukora gute kugufatira avantage muri iyo faiblesse wamuzaniyeho wamugaragarijeho. So icyo rero ntabwo ari ikintu cyiza cyane cyo kwinjirana mu rukundo n'umuvuduko mwinshi, noneho ntumenye kwikontrola mu bintu waba urimo urakora byose, ahubwo uwo muntu wundi akaba ariwe ukubera umulida, akamenya kugukontrola muri buri kintu cyose, wowe ukaregreta nyuma kubera yuko ya ntago wamenye gukontrola iyo behavior yawe. Icyo ni ikintu cya gatatu rero ugomba kwirinda cyane niba ushaka kugira ngo attraction ibe ikomeye muri uwo mubano wanyu, ni uko ureka mwembi mukamenyana bihagije ejo cyangwa ejo bundi utazongera kugwa mu kosa nk'iryo ngiryo. Ikintu cya kane hano nakongeraho ni igihe, iyo ufite ikintu cya insecurity muri wowe, iki ni ikintu cyica umubano cyane. Iyo ufuha muri rwa rwego rwo hejuru muri makeya, aho mugenzi wawe yumva avuga ati this is enough, ibi ndabirambiwe mu buzima bwanjye, uri umuntu ukontrola kuva ku kintu icyo ari cyo cyose muri uwo mubano wanyu, uri umuntu ufata telefone ya mugenzi wawe ukajyamo umunota ku wundi, uri umuntu ujya muri social media ya mugenzi wawe ugafata mode de passe ze, bitewe n'urukundo ushobora kuba umufite rwinshi cyane, noneho kubi
kubimanaginga byose bikakunanira ukumva yuko ugomba kubisimbukiraho ukabifata byose ukumva yuko ugomba kumuyobora rwego wowe wifuza so iyo rero uri kumwe n'umuntu akabona utangiye kumugida muri izo nzira zimeze uko nguko waruri hehe waruri kumwe nabande ntago nshaka kugendana na kanaka sinshaka yuko ujugaruka ya masaha sinshaka yuko ujuvuga like this niba mu by'ukuri ufite rezo yo kuba wamubwira ibintu ugomba wumva yuko agomba guhindura urugero niba uzi neza ko hari ikibazo kirimo gishobora gutuma uwo mubano wanyu usenyuka ariko bitari bya bindi byo kugira ngo ujye gufuha ku rwego ruri hejuru aho ubufite ubwoba uvuguti ese namureka yakora biriya nkaza kumubura biragenda gute ya iyo niyo behavior ndi kuvuga hano kano kanya ariko nibuzi neza yuko uwo muntu uramuzi ijana ku ijana yuko nta manyanga afite yuko agukunda yuko ataguca inyuma you know ibyo byose urabizi ariko bikanga kubera icyo kintu navuze ukumva yuko muri make adakoze ibyo bintu nkuko ubishaka ibintu birahita biba nabi so ibyo rero ni ibintu bituma umukunzi wawe ava aho ngaho rugikubita ugasanga mu mwaka umaje guhinduranya nk'abakunzi bane cyangwa batanu ugasanga nta n'umunsi n'umwe urambana n'umuntu kubera icyo kintu cya security ufite muri wowe so mugihe rero ugabanyije ibyo bintu byo gukontrola mugenzi wawe biramufasha cyane kugira ngo abashe kugumana nawe ikintu cya gatanu rero nakongeraho ni iki iyo uri umuntu uzi neza yuko mugenzi wawe mubana mu by'ukuri ibintu byose avuga wowe kuri wowe ubona ko ari bibi so iyo mugenzi wawe yizi neza yuko ari kumwe nawe mu by'ukuri yuko ntabwo ari ibintu bibi gusa ashobora kuba akora buri munsi muri uwo mubano wanyu ariko kuri wowe nibyo ubona gusa muri wowe ufite lack of trust muri wowe nta kumwizera ugira muri wowe nta donc ushobora kuba waraciye mu bintu byinshi bishobora kubyara kukomerekeje mu rukundo ukumva yuko n'uwo muntu uhuye nawe kano kanya ejo cyangwa ejo bundi ashobora kuba nka wa wundi so wowe rero ukumva yuko ibintu byose ashobora gukora bishobora kuba ari bibi tujoro nta kintu cyiza umubonamo ibi rero bigatuma habaho intambara buri munsi hagati yanyu mwembi y'amagambo muterana you know kuko nta kintu kizima cya positive umubwira muri uwo mubano wanyu ibyo umubwira byose ni ibintu biba bimukira hasi icyo rero nacyo ni ikintu kimwe navuga yuko gishobora gutuma umukunzi wawe agenda ikintu cya nyuma hano nakongeraho iki iyo ukunda uwo mukunzi wawe ku rwego ruri hejuru cyane rwa rundi navuga yuko wowe uramukunda hahandi wumva yuko kumubura ubuzima bwawe buhise burangira aho ngaho ni hahandi umubwira uti mu buzima bwanjye ntagufite napfa mu buzima bwanjye utaburimo ntago ntago nzi aho nshobora kuba ndi kano kanya ni wowe nshyiramo ibyiringiro byanjye ni wowe byose ni wowe niringira iyo umuntu rero yabonye yuko umufata muri ubwo buryo muri makeya icyo akora gusa nawe aragukontorora akavuga ati you know what uyu muntu ndabona yarabaye crazy about me uyu muntu ni wa wundi ntrakinga ahantu hose nshobora kuba ndi uyu muntu ni wa wundi uba uhamagara umunota ku wundi uba unyandikira isaha ku yindi uba you know ntago ashobora kumara umwanya mutoya atari in touch nawe uyu muntu ni wa wundi uri too available kuri wowe aba yumva yuko yaguhora iruhande isaha ku yindi ntashaka kugira ngo ujye kureye so ukumva yuko muri makeya wabaye nk'imbata ye cyangwa se uragoswe nta ufiteho kumekera muri makeya 24/7 abari iruhande rwawe uba wumva yuko nta kintu kimwe ushobora gukora nta hantu ushobora kugenda mutari kumwe nawe kubera yuko yumva yuko mutari kumwe mu buzima ibintu byose bishobora kuba byahita birangira ako kanya so iyo rero uwo mukunzi wawe mu gitangirana mu by'ukuri akabona yuko uri kumutreatinga like that ni ikintu gihita kimuvana muri mude kubera yuko abona yuko nta kintu na kimwe ari guparitisipa muri urwo rukundo ibintu byose ni wowe uri kubikora kandi wabikora sometime ukabona yuko bimwe bigenze neza ibindi bitagenze neza kubera yuko habaye ikintu kiri over hari ibintu uri gukora biri extra byakagombye kuba bitakakozwe kugira ngo uwo mubano wanyu umerwe neza so ibyo rero ni ibintu bitandatu bishobora gutuma mu by'ukuri umukobwa cyangwa ahita ava mu mubano wanyu bitewe n'uburyo
urimo uramwigaragarizaho cyangwa se umwifataho. So ikintu rero nababwiraho ugomba gukora ni ikihe, niba uzi yuko ufite ibi bimenyetso bitandatu maje kuvuga ahangaha, mu by'ukuri ntabwo ufite umwanya wo kwirirwa wirukanka kuri uwo muntu. Ushobora kuba warataye umwanya wawe uhagije, mu by'ukuri umwiruka nkawo. Ushobora kuba warataye energy nyinshi cyane, ntubyicuze kano kanya, ahubwo uyu ni umwanya mwiza cyane kuri wowe ugomba gufata kugira ngo urebe ubuzima bwawe, ubanze wikunde, ubanze uhindure ibyo bintu byose mbere yuko wiha chance yo kugira uti reka nsubire kuri wa mukunzi wanjye, reka musabe urukundo. Ndakurahiye yuko nubasha guhindura ibintu bitandatu nk'uko tubivuze, ni kimwe kizatuma uyu muntu mwari muri kumwe yongera kuba attract kuri wowe cyangwa se kugukunda, kubera yuko yabonye ko hari impinduka zabaye zikomeye cyane. Ya nibyo ngibyo rero nabateguriye uyu munsi. Niba ukunze video y'uyu munsi rero ntugende utayihaye thumbs up, ikindi wisharinge n'inshuti zawe kugira ngo ifashe n'abandi. Niba hari ufite ibibazo nk'ibi ngibi mu by'ukuri bigire icyo bimufashaho. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao, bye bye.